ariko nta kintu kindi. Umuntu nyawe rero yirinda ububwa. Ububwa ubwo muri so mu impamvu umugabo udashingiye ku gitsina. Ushobora gusanga umugabo bavuga ati uriya mugabo ni umugabo ku gitsina gusa ariko mu miterere ye myitwarire nimba akomeye. Nimujya kuvuga nagende nimwe. Ubwo rero n'uburiganya, urugero rw'uburiganya. Uburiganya rero abantu batabugwanije bashobora mu byaha bikomeye cyane. Mbara urugero rwa abajene dufitemo bafunze bakatiwe gukoresha ikoranabuhanga mu buriganya mu bujura. Ubutindi nacyo ni ikintu kibi y'umunyarwanda avuga ngo uriya n'ubutindi ntabwo ari ubutindi bw'ubukene, ubwo ni ubutindi bwo ku mutima. Bwo ku mutima nta ko umuntu nta ndagaciro bagisigaranye n'imwe rwose. Izi za kirazira rero nagiye mberekana ko ingero nk'uko mbere nafashe indangagaciro nazo kugira ngo biborohere kujya umenya muti iki kintu kizirana na kiriya, iyi ndangagaciro izirana n'iki gikorwa kindi bibafasha. Rero ntabwo ari siredi nyinshi, ntabwo ari byinshi, ibi byabafasha rwose. Ntibona ko arushoreje nashoboraga no gukomeza n'ibindi. Nifuje rwose ko iki kiganiro cyo gutangiza ibitoro tukijya kigufi mbereka ngo niyo mpamvu nabwiye ngo umwanya muzabara hano ntabwo uzabarangura, kuko icyo igihugu kigamije abanyarwanda bafite imyaka iri hagati nk'iyo mufite hagati y'imyaka 18 na 30 ni 65%. 65% by'abanyarwanda bafite imyaka nk'iyayo. Biravuga rero yuko mwebwe nimwe igihugu cyubakiyeho, nimwe Rwanda rw'ejo. Mwebwe muramutse mubonetsemo abantu benshi, simyifuza nta n'umuntu ubyifuza, mubonetsemo abantu benshi barangwa na za ngeso nerekanye hariya, icyo gihe u Rwanda rwasenyuka. Ariko nimubonekamo abantu benshi cyane, ndanifuza ko mwaba mwese, kandi mugomba kuba mwese, nako bigenda, nako bizagenda. Mwese nimurangwa na za ndangagaciro twagiye tubona hariya, u Rwanda ruzaba igihugu gikomeye. Namwe muzaba abantu bateye imbere, muzubaka ingo zikomeye, muzakora imirimo ikomeye, muzakira. Kuko mwigara ko abashinwa baturusha iki? Kuki niba dushaka kubaka umuhanda nimwabonaga imashini rero bitunganya umuhanda hano? Kuki tugomba kujya kuzana abashinwa na ziriya mashini zuba? Nituba abanyarwanda bakomeye tuzagera ku rwego rwo gukora inganda twikorera ziriya mashini n'imihanda tujye tuyikorera, tutagombye gusohora amafaranga yacu tuyajyana mu Bushinwa, muri Turikiya n'ahandi. Nta kindi bisaba biriya, bisaba ziriya ndangagaciro naberetse, bisaba no kwirinda izi kirazira nagiye mbaho. None icyo gihe bibasaba kugenda twubaka igihugu gikomeye kandi natwe dukomeye. Icyo cyiciro nababwiye cy'imyaka yanyu 65%, biravuga ko tugomba kubashakira imirimo, namwe kandi mugomba kwishakira imirimo. Gushaka imirimo ntabwo ari byanze bikunze leta igomba kuvuga ko izaha abana bose barangije imirimo, ahubwo tugomba kugira igihugu cyubatse, igihugu gikomeye gifite ba rwiyemezamirimo bafite ubushobozi, bubaka inganda n'ibindi byose bikenewe, ku buryo ubumenyi urubyiruko rufite rubona aho rujya kubujyana mu gushaka akazi no gukora imirimo. Ntituhangurutse amaboko leta n'amaso leta, ahubwo twumve yuko imirimo igomba no gushakirwa muri twebwe ubwacu, kandi igashakirwa mu nzego zose. Twigeze kugira ikibazo cy'abantu leta y'u Rwanda yohereje kujya kwiga, si kera, kujya kwiga mu gihugu cya Israel, kwiga ubuhinzi, iterambere ry'ubuhinzi no guteza imbere icyaro, kuko Israel
ifite ubuhinzi bwateye imbere kandi ikorera ku butaka butoya. Noneho dushyira amafaranga mu kohereza urubyiruko bajya muri Israel bariga bazana ubwenge, ariko bahageze bagarutse baga kujya mu cyaro kandi yarize guteza imbere icyaro. Leta inabashakiye ahantu bajya mu karere ka Kirehe n'ahandi guhera ku muceri, kuhira ibihingwa. Basore n'inkumi bati twebwe tujya hariya turashaka kujya i Kigali tukagira amajipe tukagira amazutu, kandi yize guteza imbere icyaro nibyo yize abihisemo. Leta yamwishyuriye arashaka kuza kuba mu mujyi. Niyo mpamvu na cya cyaro nugiteza imbere kizahinduka umujyi. Ntabwo umujyi wapfutse ari umujyi wabaye umujyi kubera ko abantu bagiye bawuteza imbere. Ibyo rero byavuye mu myumvire. Iryo jambo imyumvire ryo sojeho birabasaba rero iteka kugira mindset nziza, kugira imyumvire inoze. Iyo imyumvire ipfuye biriya byose nababwiye nta gishoboka. Ibyo byose bisaba imyumvire myiza kandi ibaho icyerekezo. Hano rero umwanya muzabana mu itorero nawo umwanya wo kwisuzuma, muvuga ngo imyumvire yacu usanga ko dufite imyumvire irangwa n'intore cyangwa se dufite imyumvire ibogamye, tuvuga imyumvire irangwa na ziriya ngeso mbi. Icyo gihe iyo mindset uyu mwanya uzabahe umwanya uzababereye igihe cyo gusuzuma n'imyumvire mufite n'abayobozi banyu, abatoza banyu. Icyo bagamije ni ukubaha imyumvire myiza, ni ukubafasha mu guhindura imyumvire kugira ngo mube abakobwa, inkumi, abasore, abagabo bahamemuka. Ndabishuza rero kuzagira itorero ryiza, nzajya nza kubasura umwanya uzajya ugenda uboneka. Ntabwo tuzabatererana, yaba jyewe na bagenzi banjye n'abatoza muri kumanga rwose tuzaba hafi. Nimugire impungenge na ntoya, nibahe icyizere gihagije. Iri torero murikore mwishimye, muvuga muti tuzagenda nk'uko n'abandi bavuga batureberaho, bavuga bati kuki natwe tutagiye, noneho bagira inyota yo kuzaza nabo umwaka utaha. Murakoze. Ubwo reka nsoreza ahangaha, hari ijambo cyangwa ibibazo n'ibitekerezo twafata akanya gato tukabyakira, hanyuma itorero rigakomeza. Murakoze. Gushimira gushimira tumushimire. Tuzazikurikiza inama mutuzira, aho tuzaza hose tuzazikurikiza. Batazatunga aba bana batazasekwa n'abishe basi. Urumva izo nama zigafasha ababyeyi bagahera ku tuntu duto, bakarera abana bakabatunga kandi bakazageraho bakanagira ubushobozi buhagije. Kubura rero kuba umuntu afite ubukene ntabwo ari cyo gishobora gushora muri ibyo gihe cyabo. Hari no gushakisha amahoro, urashakisha ibisobanuro bidahari. Buriya nta muntu n'umwe muzabona n'umwe n'abo tuvuga ngo barakize, na minisitiri arakize ubu nayo yishyizemo, ariko nta n'umwe uzabona kwemerera ko akize bihagije. Nta muntu ugira amafaranga ahagije. Buri wese aba yifuza kongera kugira ufite imodoka 20 yifuza kugira indege y'ibihumbi, yabona indege imwe akaba ashaka ebyiri eshatu. Nyakwigendera Rugamba Sipiriyani mu ndirimbo yaririmbye, hariyo yaririmbye avuga bijyanye n'umusambi, avuga ati iyo rero usura miliyoni, inda yakiriye miliyoni ntihaga, iramusaba ariko nyongeranya miliyoni ya kabiri, wayiha miliyoni ya kabiri ariko nyongera n'iya gatatu, gutyo gutyo. Bibumvisha ko izi ngeso zose nta ngeso n'imwe ishobora kugira igisobanuro cyiza kandi ntacyo ishobora kumara. Ubuzima rero bugoye, icyo mugomba kurwanya cyo ni ukuti ubuzima buragoye kubera iki? Ese nagusohokamo ya ndangagaciro y'ubushishozi ikagufasha kureba mu bushobozi bwawe icyatuma usohoka muri ubwo buzima bugoye. Kandi noneho dufite n'amahirwe y'uko leta dufite ubu ifasha n'abaturage mu buryo bwose bushoboka no gusohoka muri ubwo buzima bugoye. Leta ibaba hafi, abayobozi baba hafi.
ku buryo bagira inama bafasha abaturage kureba igituma hari impamvu zituma ubuzima bugoye no kubafasha kugenda bazamuka basohokamo. Ntabwo mfite ntitubatererana. Ibi rero nafasha no gusubiza ibibazo mwavuze by'amashuri. Mwavuze by'amashuri rwose nibyo leta nabyo irabitekereza kandi ikabikora. Ahubwo mufite n'amahirwe nitwiga amateka ya kera muzabona ntabwo mufite uburyo nta kigereranyo gihari. Amashuri arahari pe, amashuri arahari. Yego hari tutarabona, hari tutaragira, ariko azagenda aza. Uwari ku mwana w'umunyarwanda wese ushaka kwiga yiga. Aha rero hari intege nke cyangwa hari ibibazo bitarabonerwa umuti, tuzakomeza dufatanye tubishake. Impamvu uvuga ngo intore ntiganya ishaka ibisubizo. Ibisubizo rwose tuzafatanya tubishake. Iyo mufite leta imwumva, leta ikorera abaturage nta kitagerwaho. Ku bijyanye n'urugero nanone ikibazo mwatubwiye turakizi, ariko niyo mpamvu muhari. Urugero ni ukuvuga ngo urugero igihe rutangirira ugasanga abantu baje ku munsi wo kurutangiza, ariko buke buke bakagenda bavamo ku buryo rumara ibyumweru bitatu wenda hasigayemo bakeya. Haba hasigaye iminsi ngo rurangire bakagaruka banabivuze neza kugira ngo babone seritifika. Abo rero ni uko za ndangagaciro naberetse baba barazitaye. Namwe nimudufasha. Twebwe icyo twifuza ni uko urubyiruko rugeze muri icyo cyiciro rukurikiza koko urugerero rushoboka. Ariko se abapolisi bazirwa mu ngo baje gufata umwana ngo ujye ku rugerero. Abapolisi twabona baba batakaje inshingano yabo, kuko aho bituruka ni mu muryango, ni mu burere. Namwe nimudufashe bagenzi babo bantu murabazi, mubigishe, mubasobanurire akamaro k'urugerero, mudufashe ababyeyi babo. Ubu turifuza ko itorero ryo ku mudugudu, nk'uko umurongo utozwa ku mudugudu rwose itorero rikora. Noneho ziriya ndangagaciro tuganira hano Bumba zikajya ziganirwa muri buri mudugudu, n'ibibazo biri muri buri mudugudu bikaganirwa aho ngaho, n'ibisubizo bigashakirwa aho ngaho. Aho byakemuka, noneho n'abana batitabira urugerero ku mudugudu bikaba bihera biganirizwa, noneho n'impamvu bigashakirwa aho ngaho, n'ibisubizo bikaboneka aho ngaho. Ntabwo ibisubizo biva kuri roshoro rwose, biva no kwibanze, kubaho bw'ibanze. Ariko nta kintu kimwe. Umuntu nyawe rero yirinda ububwa. Ububwa ubwo muri somo impamvu umugabo udashingiye ku gitsina. Ushobora gusanga umugabo bavuga ati uriya mugabo ni umugabo ku gitsina gusa, ariko mu miterere ye, mu myitwarire afite n'imbaraga akomeye. Nimujya mwivuga ngo nagende n'imbwa. Bon, yaba icyo mwaka ivuze. Ubunebwe nacyo muracyumva. Ubunebwe ni umuntu utagira ubutwari, ni umuntu utagira ishyaka. Ugasanga mu gitondo niba abatoza banyu babwira ati saa 11 buri wese agomba kuba yitayaje, agomba kuba yiteguye kugira ngo tujye mu myitozo, tujye mu gikorwa iki n'iki. Ese ko nari niryamye ugatangira guhimba uti ariko ndumva ndwaye, ndumva mbabara n'aha, ugatangira guhimba utuntu dukuriye kugira ngo utabyuka utajya mu gikorwa runaka. Ubwo ni ubunebwe rero ubusanga mu bato, ubusanga mu bakuru. Ibi ntabwo babwira nimukeka ko ari mwe mwenyine. Ni ukuvuga ni risike, ni ibintu tugomba kumenya ko tugomba kubyirinda. Kandi uko muzagenda mukura, muzagenda musanga iteka ibi mbabwira nanjye babwira ni ukwitekerezaho buri munsi. Uko ntawe utabigira, ubunebwe ntawe utabugira, ariko urabonesha. Ubonesheje ko nta gaciro nzima. Niba uje ku kazi mu gitondo, hari igihe ushobora kugutukira ariko ukigera kuri za WhatsApp cyangwa mu bindi cyangwa ukajya gukora ibitajyanye n'akazi kawe. Ubwo ni ubunebwe. Ushobora kwereka abandi kuri gukora ariko udakora ibyo ushinzwe, wikorera ibindi bintu bidafite akamaro. Ishyari ni ukurakarira, ni ukubabazwa n'ibyiza undi yagezeho, aho kugira ngo wenda bigutere umwete wo kugira ngo nawe umwigano uhagereye ukajya ugira uti iriya mbwa
kuki biriya byaro, kuki bamukunda, kuki azi kuvuga neza, kuki azi gukora ibingibi, aho kugira ngo umushime ubone ko kuba abigeraho wenda hari karita afite wowe udafite, ariko nimushyira hamwe bwa buvandimwe babwiye, bwa bumwe nababwiye, uzasanga ntawe ugira karita n'iz'undi, hari karita tudahuje, ariko iyo mushyize hamwe za karite zibyara imbaraga, ariko iyo muzanye n'ishyari nta mbaraga ziboneka, kuko haboneka gusenya. Ishyari rero naryo ni ingeso mbi tugomba kwirinda, ubugambanyi ko biba byabaye bibi cyane. Ni ukuvuga ubugambanyi biba byabaye bireka kuva mu bitekerezo ahubwo bikajya mu bikorwa. Ubu dufite urugero, dufite abanyarwanda yewe bari mu myaka nk'iyayo, ariko bafite abantu bakuru basize bakoze bibi mu Rwanda, bakomeza kwigisha abana babo kwanga u Rwanda. Ugasanga abana babo ababyeyi ni abagambanyi b'igihugu, ariko n'abana nabo bagambaniye igihugu kubera kutamenya amakuru nyayo, kubera kubeshywa. Mwebwe rero naho abari mu mahanga n'abazajyayo, muzagende muri ba ambasaderi b'u Rwanda, nabo muzuva bagambaniye igihugu, mwige kubanyomoza no kuvuga ukuri kw'igihugu. Kugambana ni ikintu kibi cyane, kandi si ukugambanira igihugu gusa, bibaho hari n'ugambanira mugenzi we ukamubeshyera, ugasanga umuntu ari warahindira undi ibinyoma kandi azi ko ari ibinyoma, kugira ngo amwangize, kugira ngo amuteze ibyago, kugira ngo amuteze ikibi. Uburiganya nabyo mwumva byari birimo kubeshya, harimo buriganya, hazamo kwiba, hazamo utuntu tutari ibintu bitari byiza na bukeya. Wenda mwebwe mu myaka mufite birashoboka ko mutari mwagera muri za, ubu dusigaye tuvuga amagororero, gereza dusigaye tuzita igororero. Gereza ni ahantu ho kugorora abantu, kubahinga. Ariko muri gereza tujya kuganiriza abantu bafunze, tubabaza no gusanga harimo abantu bafite imyaka nk'iyayo bakoze ibyaha, kandi bakoze ibyaha ugasanga hari ibyaha byavuye ku buriganya. Dufite ibyaha byinshi biva ku buriganya, escroquerie, kwiba. Ugasanga umuntu yakoresha inyandiko mpimbano, afite imyaka 20-21, wahimbye inyandiko zituma ushobora kurigisa miliyoni 100.